Uyu mwanya turi gusenga. Ijambo ry'Imana ravuga ngo ni musenga. Mujye musenga muvuge ngo Data wa twese uri mu ijuru. Izina ryawe ryubahwe. Yesu yaciye umugani aravuga ngo se ko mwebwe muri babi mukabasha guha abana banyu byiza. Jewe so zabuzwa n'iki kubaha. Dusenge twese twizeye kuko Imana ni Data wa twese. Abandi bose ba papa wacu barani ba Data wacu. Abandi ni baonke. Ariko Imana ni yo Data wa twese. Ayii kukubona muri uyu mwaka tugiye kwinjiramo abantu bose duhaguruke tuvuge ngo dukeneye imbaraga zawe Imana twese duhagaze ubivuga ubwira Imana ngo dukeneye kubona imbaraga izina ryawe muri uyu mugoroba Imana ducishijwe bugufi no kuba imbere y'amaso yawe icyubahiro kibi cyawe Yesu tugushimiye ubu buntu tugiriye bwo kuba imbere yawe Imana icyubahiro ni icyawe Yesu
Ureke icyubahiro kigote hano hantu. Dushimi imbaraga zawe zitarondoreka Imana. Ineza yawe igaragare hano hantu mu izina rya Yesu Kristo. Turagira ngo umugambi wawe ubashatse ko ubugingo budashira. Ubera hano usohoze mu izina rya Yesu. Imbaraga zawe zitarondoreka. Uhembura imitima y'abaje bababaye. Abaje barwaye bakize mu izina rya Yesu Kristo. Ubuntu bwawe n'amahoro yawe biganze mu izina rya Yesu. Nyukiri hano hantu. Haleluya Yesu. Reka umwuka wawe wera uganze ari utegeka mu izina rya Yesu Kristo. Ineza yawe n'urukundo rwawe. Yesu mwiza. Songere bimanuke itorero ryawe. Mu izina rya Yesu Kristo wera. Turakwambaje ng'imbaraga sima. Haleluya Yesu. Ah, zigaragare agatsinda. Haleluya Yesu. Kuko igicu cyamanikiye. Intumwa kugira ngo zikubone zirakubona. Data mu izina rya Yesu Kristo. Mu gicu cy'imbaraga nyinshi. Tukubone mu izina rya Yesu Kristo. Tukubone mu izina rya Yesu Kristo. Zibe ku bitugu byawe. Kuri uyu musozi tukubone mu izina rya Yesu Kristo. Imbazwa bugingo budashira. Data twebwe ducishwe bugufi. Imbazwa mana. Ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Rurema. None n'iteka ryose. Kubwa Yesu Kristo turusabye twizeye. Amen. Amen. Bwana sifiwe. Reka tubanze dukomere Imana amashi. Turi benshi ariko podium nini cyane. Gerageze cyagira umuntu wegera wundi kugira ngo twubahirize amabwiriza ibindi kuvuga umuntu wese abitega amatwi uri hano kuri podium cyagira umuntu wegera wundi twigira imbere kugira ngo tutica amabwiriza twaje kubataramira ariko habaye ikibazo cy'imibare abantu bamwe baracyari ko bagira hano hanze ariko si ikosa rya buri muntu wese muri twebwe cyangwa muri mwebwe ni ibibazo bihari none ga mutwihanganire natwe si twe reka rero turirimbe ya Imana wahumbe Yesu aramwumva twese twibuke Uyu mwanya turi gusenga ijambo ry'Imana yaravuga ngo ni musenga mujye musenga muvuge ngo data wa twese uri mwijuru izina ryawe ryubahwe Yesu yaciye umugani aravuga ngo se ko mwebwe muri babi mukabasha guha abana banyu byiza jewe so zabuzwa n'iki kubaha dusenge twese twizeye kuko Imana ni data wa twese abandi bose ba papa wacu barani ba data wacu abandi ni bawonke ariko Imana niyo data haleluya twese ayi impase yasanyo bavuba umunura muruye kumiga yumusazi
mu mureka tuyisiramo twese duhagaze tugira imana ngo dukeneye kukubona muri uyu mwaka tugiye kwinjiramo abantu bose duhaguruke tubwiye ngo dukeneye imbaraga zawe mana twese duhagaze ubifunga ubwira imana ngo dukeneye kubona imbaraga ubimenya niba ubuzima visama aradashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire dutumbagire dutumbagire